Aha turi kuri set ya Bruce Melody, aho ubona uriya ari umuvixen, uriya mubona ni Fayizo uri kuyikora na team yose. Uriya uri hariya hirya ni Coach Gael, uri kubibona. Like ni uko umuriro wari utubanye ikibazo, ariko ndaza kubagezaho set yose ukuntu imeze. Iyi ni Trusita TV Show itazigera ibatenguha, kubera ko izajya ibagerera ahantu abantu benshi batapfa kugera. Urabona iyi ni set ya Bruce Melody na Sauti Sol, wa mujyi wo muri Sauti Sol. Urabona hari Kadafi wo kwa Rocky, iriya team iri hariya hirya uri kubona ni iya Coach Gael, ari kumwe n'abatipe be n'abaji be bose. Uri kubona uyu uri ahangaha Kadafi we yasinze, like ntabwo dushobora kuba twamuvugaho kubera ko we muramuzi. Urabona ko izaba ari videwo nziza iryoshye, iryoheye amaso. So guys, Trusita TV Show ujye uguma uyikurikire kuko ntabwo izigera igutenguha habe na gato. Batware. Yeah, iyi ni Trusita TV Show. Asante sana. Batware iyo foto, batware, batware iyo foto. Trusita TV Show ikaba yabakoreye ahantu bikwiriye kuba turi. Don't miss on Trusita TV Show. Alaba, laba, bien. Yeah. We teta, Attention, stable, mwitegure. Mwitegure. Attention! Sakina ko ufite akavuyo. Aha ni kuri set ya Bruce Melody. Ni umwe muri Sauti Sol. Iyi ni imodoka ya Coach Gael agendamo, ni ukubibona urabona yuko set ya Coach Gael iba itandukanye n'izindi set zose mumenyereye. Ni Coach Gael of course kuko ari we manager, ariko indirimbo iba ari iya Bruce Melody cyangwa Kenny Sol cyangwa Ross Kana, ariko urebye Bruce Melody aba yamuha respect itandukanye n'iyabo bose. Mba ngira ngo mbereke yuko ubuzima bw'abahanzi cyangwa indirimbo mujya kubona no kubeshya. Ubu tugeze saa 9 z'ijoro turi gushootinga, ntabwo indirimbo ubona y'iminota 3 iba yashootinzwe umunsi umwe cyangwa iminota 30, iba yashootinzwe iminsi hafi 2 yose. Urabona uyu ni umuceri, inyama n'ifiriti. Ni ibiryo biturutse muri Makoko kuri set nyine ya Bruce Melody, nibyo bintu turi kurya. So guys, babwire ko umuziki ari ikintu kigoranye. Ibiryo uri kumva bimeze bite se? Uri kumva bimeze bite? Biraryoshye sheri. Ise The food. See the food. None se ntabwo ushaka Fanta? Yo, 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 yo. Kofi. So let's share this. Bakubite fanta sha. His name. Bebe, wakwita video ya Bruce Melody uri kubona imeze ite? Man, Ntabwo ikibazo ibintu kiri mu Imana rurimi. Guys, ibintu ntabwo azabikora. Wumva. Ugomba gusubiza umugore. Action! Rero n'abantu bari gufotora, bafate amafoto. Okay, that's nice. Ireba ahantu winyariye. Ireba. Sha n'abakire. Nanjye mfata, ariko gafata. Genda kukwifatira rata babe. Bad boys are you. I like bad boys. Sha video. Your friends are you. I like bad boys are you. Murebe hano. Yes, barabibona. Ivuyemo. Mwese murasa neza, man. Yes, are you. Yes, are you. Boys are you. I like bad. Asa nk'iraboro. Kofi, iraboro Melody aba yayiyongoje ite? Iraboro ya The Ben, iraboro ya The Ben baba bayiyongoje bate? Buriya ni scandal bagiye gutegura mbere y'uko iriya ndirimbo isohoka, mbere y'uko indirimbo isohoka bazabanza bategure scandal ngo Melody ari inyari. Sha, cyakoze. Iruhande, rukundo rwanjye, ntabwo uzambura.